ndwaje umwana yararembye cyane burya byo kuremba, nzanje kwinginga Imana ndi kuyibwira ngo data koko niba ari we nakurikiye hari icyo nahanuye, kubera ko impamvu nkubwira ngo hari icyo nahanuye, hari umumama twahazanye afite ikibazo kandi ntugire ngo ni bya bindi by'abahanuzi b'iki gihe gutya tuvugana, hari icyo Imana igiye kugukorera. Yes, ngwaye ikaze hano kuri Ndi Umukristo TV. Amahoro y'Imana nabane nawe, ngiye umva ni Fiacre n'ibisanzwe. Ndagira mbabwire ko mbakunda, ntabakunda cyane sinaba nicaranye n'uyu mumama muri kubona imbere yanjye mwiza w'inzobe. Ni umukozi w'Imana, ni umuhanuzi w'Imana, ikirenze ibyo ngibyo akorera Imana cyane. Mama umeze ute? Meze neza. Nta kibazo. Nta kibazo. Umeze neza. Abana bameze bate? Abana bameze neza. Kujya mwibagirwa se? Ntago namwibagirwa, iteka ryose mba muzirikana. Urugendo rutoroshye kukubona kuko nanjye mba nakoze urugendo rurerure kuva mu majyaruguru nerekera iburengerazuba mu karere ka Rubavu nje kugushaka, urumva ni urugendo rutoroshye. Yego, rero ndashima Imana ko nageze aha ngaha amahoro kandi nanakubonye amahoro. Yego, kandi nsanze mushima Imana koko nibyo, ariko buriya kuri inzobe cyane ko nagutekerezaga siko nagusanze. Ni ibiryo byinshi no kubera Yesu. Yesu ari muri wowe. Yesu ari muri Yesu muzi. Yesu akora ibitangaza bidasanzwe. Iki yaba yaragukoreye rero? Yesu yankoreye byinshi, yampaye agakiza ku buntu, amaze kumpa agakiza ampa umugabo, amaze kumpa umugabo ampa n'urubyaro, nta kintu Yesu atankoreye. Ubwo rero niyo mpamvu bituma mukunda, nzamukorera ubuzima bwanjye bwose. Umukozi w'Imana, amazina ninde? Nitwa Nyirambarushimana Judith. Nyirambarushimana Judith. Ese Nyirambarushimana Judith, ubundi mu busanzwe uri muntu ki? Ngewe ndi umukristo. Ndi umukristo. Iki yabitwemeza ko uri umukristo? Ikintu cyabikwemeza ko ndi umukristo, mu kanya ndanaguhanurira. Amen, amen. Wa Mana urabubyumva. Ubwo ukimbona hari ikintu Imana Yesu kumbwira. Erega buriya twe tuba tubeyaye maso, turi maso ku murimo w'Imana. Zereka atari bibi, niba ari bimbwire mbe ndirukira. Oya ntago ari bibi. Okay, Judith, wenda ndagira ngo tutagiye kure, ndagira ngo wenda nkubaze nta kabazo kamwe, ariko karimo ibibazo byinshi. Uri umuhanuzi w'Imana, uri umukozi w'Imana. Ku kintu RGB yatangaje cyo gufunga insengero, urusengero rutujuje ibyangombwa rudafite abakristo nibura 1000, nta mategeko bagiye bashyiraho ko urusengero nibura rugomba kuba rufite abayoboke 1000 bakanasinya bafite n'indangamuntu. Ubwo bivuze ngo mu bayoboke abana ntago tubabazemo. Ese wowe nk'umuhanuzi iki kintu urakivugaho rumwe? Birashoboka ko abayobozi babiteguye bikanaba, ariko twizera Imana. Imana ishobora byose. Imana yakuye Abisiraheli mu Egiputa. Twizeye ko n'ibindi izabikora. Kandi no kuba hari abari gusenga, si imbaraga zacu, ni imbaraga z'Imana. N'ibindi Imana izabikora. N'ibyo tutatekereza Imana izabikora. Kandi vuba bidatinze. Wenda leta yarebye ku kintu cy'uburyarya, wenda bwere umaze iminsi aho abakozi b'Imana bakaga amaturo bakayirira
ugasanga leta nanone iri kuvunika itanga ubushobozi cyangwa se imbaraga zishyira mu bantu batishoboye, ariko ugasanga itorero ryo riri kugenda ryaka abaturage amafaranga ngo ni amaturo n'ibiki n'ibiki. Ugasanga rero ibyo bintu byateye leta gushyiraho izo ngamba zo kuvuga ngo ibi bintu reka tubikureho, ibintu bigende. Wowe nk'umuhanuzi nyine bigukurura gukora iki? Mbese bikwati, sinzi ukuntu nabivugamo, ariko wowe nk'umuhanuzi ubibona ute kubona ko leta ikintu cy'amatorero n'amadini yagihagurukiye? Birumvikana insengero zari zimaze kuba nyinshi, na buri muntu ku giti cye amaze kujya ashinga urusengero. Leta nibyo yarebye hibona bidakwiriye, ariko hamwe n'Imana n'ubuyobozi bwacu mu n'amasengesho turi gusenga, turagira ngo Imana igire icyo ikora. Izo zagiye zisoseka mu zindi birashoboka ko zavaho, ariko insengero zamweho n'ubundi zigakomeza zigakora umurimo w'Imana, kuko n'ubundi tubeshejweho n'amasengesho, kandi ntago twaba mu gihugu cyacu tutasenga. Icyo nsaba numva nifuza ni ugusenga Imana ikongera ikagira ikintu ikora, kuko leta ijya gufata izi ngamba nayo yari yabonye ko hari ibintu biriho bidakwiriye, ariko hamwe no gusenga Imana turi gusaba Imana ngo igire ikintu yakora, zose ntibazifunge. Oya, zose ntago bazifunga kuko hari zifite ibisabwa urusengero rukaba rubyujuje. Ahubwo babandi ugasanga babandi baryaga amafaranga y'abaturage, reka tuyite, kuko amafaranga ntago twayita amaturu kuko ntago bayaturiraga Imana, wasangaga bari guturira abantu. Ugasanga umuntu yigize umuhanuzi, yigize umuvugabutumwa. Ese naho ibyo bintu byigeze bikugaragaraho nk'umuhanuzi w'Imana? Oya, njyewe ntago urwo rwego ndarugeramo, kandi aho kugira ngo nzakwe umuntu amafaranga ngo ndi kumusengera. Cyakora hari ibyo umuntu ahanura byakemuka, wa muntu wabwiye ibintu byasubizwa akaza kukubwira ngo mukozi w'Imana waransengeye, ikibazo nari mfite cyarakemutse, akira nshyigikira amavuta. Ubwo rero naho bya bintu byo kuvuga ngo bazanye ibyibo bakizemo amaturo, rwose ntago mbyumva. Ngo reka tuve ku bintu by'insengero, noneho tuze ku bakozi b'Imana, babandi bigira abahanuzi cyangwa se bakaba ari nabo, ariko iyo mpano Imana yabahaye kugira ngo Imana ijye ibavugiramo cyangwa ibakoresha umurimo wayo, ugasanga nabo bari kuwubyazamo inyungu zabo ku giti cyabo. Ese abo burabavuga iki? Abo rwose birumvikana ko abakorera Imana, ariko mu gukorera Imana kwacu kuratandukanye. Mfite uwanjye muhamagaro n'undi afite uwe muhamagaro. Hari ukuntu umuntu ahamagarwa mu buryo bwo gukorera Imana ndasubirwaho, hari n'undi uhamagarwa ari kwishakira indamu, ariko njyewe nahamagariwe gukorera Imana, gusenga nta biguzi, nibyo numva nshyigikiye cyane kurusha ibindi byose. Reka nkubwire ngo Imana inaguhe umugisha kuri ubwo bwitange wagize, cyangwa kuri uwo muhamagara Imana yaguhamagaye ukemera ukayitaba ugashaka kuyikorera. Judith, reka ngusabe usenge twinjire no mu jambo ry'Imana. Amen. Mana yacu shoboye byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe, ndasenze mu izina rya Yesu ngo ugire icyo ukora. Twicaye ahangaha, hari abari kutureba, hari abafite ibibazo, hari abafite intambara, ariko ibyo byose nzi ko ushobora byose. Iki gihugu cyacu cy'u Rwanda wongere wumve gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Ikiganiro tugiye kugira, Uwiteka Imana, higanzemo wowe, ijambo ryawe tugiye kuvuga higanzemo wowe, kubera ko uri Imana yacu bwite, uteye ubwoba. Uwiteka Imana, ijambo ryawe rikize abarwayi, ijambo ryawe rikize abafite imitima ikomeretse, ijambo ryawe Uwiteka Imana ureke rizahura abantu benshi, kubera ko iki gihe turimo ni igihe cy'ubuhenebere,
ariko ndakwinginze kugira ngo abantu bawe bumve ijambo ryawe, reka bongerere imbaraga, kubera ko Uwiteka Imana ni wowe uzitanga. Baha imbaraga n'amavuta kandi urwana intambara ku buzima bwacu, izina ryawe rigomeze kwamamara. Urakoze kubikoze Yesu Kristo, ni Imana mbisabye mu izina ryawe ryera, amen. Karibu n'ijambo ry'Imana. Amen. Murakoze cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ryo mu Kuva, ibice byaho ni 8 ku murongo wa mbere, turarangiza n'umurongo wa 4. Haravuga ngo, Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni uti, rambura ukuboko kwawe kurimo ya nkoni yawe hejuru y'inzuzi n'imigende y'amazi n'ibidendezi, uzamure ibikeri bijye mu gihugu cya Egiputa. Aroni arambura ukuboko kwe hejuru y'amazi ya Egiputa, ibikeri birazamuka ibikeri bizimagiza igihugu cya Egiputa. Babakonikoni babigenza batyo, babikoresheje uburozi bwabo, bazamura ibikeri bijya mu gihugu cya Egiputa. Farawo ahamagaza Mose na Aroni, arababwira ati, nimusabire Uwiteka ankize ibi bikeri, abikure no mu bantu banjye, nanjye ndareka ubwoko bwe bugende butambire Uwiteka ibitambo. Haleluya, amen, amen. Mose na Aroni bari nk'abami bahanganye. Noneho rero Uwiteka ngabwira Mose ati, bwira Aroni uti, rambura ukuboko kwawe kurimo ya nkoni. Haleluya. Kurimo kwizera, kurimo imbaraga z'Imana, kurimo nibwo twaganiriye bwa mbere turavuga ati, Imana ishoboye byose, niyo ishobora gutegeka n'iyi migambi abayobozi bacu bafashe, ibintu bikongera bigahinduka, Imana ikongera igategeka. Uyu muntu yabwiye Aroni aramburiye inkoni, yizeye imbaraga z'Imana. Amaze kuyirambura, kubera ko yari yizeye ko harimo ubudahangarwa, ibintu byose biremera. Niyo mpamvu nakubwiye ngo umukristo w'Imana ararinzwe, teka ryose ararinzwe. Iyo yategetse ikintu cyose yizeye, ibintu byose biremera. Nibwo yategetse bya bisimba byose wumvishije mu iri jambo ry'Imana, ari kuvuga ngo munsabire Uwiteka agira icyo akora. Natwe icyo nashatse kuvuga mu iri jambo ry'Imana, tugomba kujya twizera Imana, tukavuga ngo niba turi abakozi b'Imana, tugomba gutegeka uriya musozi ugakurwa hayo, kubera ko twizeye Imana. Haleluya. Tugomba gutegeka uburwayi bugakira mu izina rya Yesu. Uyu mugabo impamvu yabwiye Aroni ngo narambura inkoni, nuko yari yizeye ko namara kuyirambura ibintu byose birahita byemera, ibintu byose birakunda, ibi bikeri bigahunga mu izina rya Yesu. Uko ibi bikeri byari byateye muri iki gihugu, yabonaga nta kindi kintu gishobora kubirangizaho uretse gusenga Imana. Haleluya, haleluya. Gusenga Imana bikemura ibibazo byinshi, gusenga Imana bituma indwara zikira. Nawe udukurikiranye kuri radiyo birakira, ibi byose birarangira, uburwayi burakira, intambara zikurwaho, ibigeragezo bikarangira. Urwaye wizeye ijambo ry'Imana, ibibazo birarangira. Ufite ibibazo, intambara, Yesu wamwizeye, ibi byose birashira. Hano ku murongo wa 3 haravuga ngo, Aroni arambura ukuboko kwe hejuru y'amazi ya Egiputa, ibikeri
birazamuka bizimagiza igihugu cya Egiputa. Abakonikoni babigenza batyo, babikoresheje uburozi bwabo. Abakonikoni bakoresha, bivuze ngo iri jambo ry'Imana ari gushaka kutwibutsa abakonikoni bo bakora ibyabo, ariko n'Imana ibiri gupanga imigambi myiza kuri twebwe, kuko Imana yo ibyo yifuza kutugirira ni ibyiza, ntago ari ibibi. Abarozi baturoga, Imana itabishatse ntago iyo migambi yabo itugeraho. Umva tukabaho kubera Imana. Niyo mpamvu twakurikiye umugabo utagigira inkuru, udakoze isoni. Uyu mugabo twakurikiye, ibyo byose iyo wamwizeye, iyo baturoze, ibyo byose Imana iraza ikabidukuraho, kubera ko twakurikiye umugabo ukomeye. Haleluya, amen, amen. Niyo mpamvu uyu murongo wa 4 watubwiye ngo Farawo ahamagaza Mose na Aroni, arababwira ati nimusabire Uwiteka. Yarageze ubwo noneho abona ko Farawo nawe abona ko ibyiwe byarangiye, ahubwo atangiye guhamagara Imana isumba byose. Haleluya. Imana isumba byose niyo ifite amagambo y'ubwenge, niyo ishobora kudukiza ibyo byose. Farawo yabonye ibyo byose bamutumye, abona ko nta kindi cyabinesha uretse imbaraga z'Imana. Nanjye rero ndabinginga ngo mujye mwizera imbaraga z'Imana, kuko nta kindi gishobora kudukiza, nta kindi gishobora kutukuraho ibyo baturoga, nta kindi gishobora kudukingira ibyo byose uretse imbaraga z'Imana. Haleluya, haleluya. Ngo nibamusabire Uwiteka amukize ibi bikeri, abikure no mu bantu banje. Urumva igihugu yarayoboye cyari cyatewe n'ibibazo n'intambara, noneho kigeramo n'ubwo bagiterwamo n'ibikeri. Noneho abona nta yindi Mana yakiyambaza uretse uyu mugabo wo hejuru. Iyi Mana twakurikiye niyo ishobora gukuraho za ntambara afite. Ageze ubwo agatakambira iyi Mana, kubera ko yabonye ko izo yakurikiye zose ntacyo zamumarira. Imana yose wakurikiye udakurikiye uyu mugabo witwa Yesu, ntacyo waba uri gukora. Ahubwo ndakwifuriza kugira ngo ujye ukurikira uyu mugabo Yesu, kuko niwe umara ibibazo byose ufite, niwe ukiza uburwayi, niwe ukiza intambara, niwe ukuraho ibigerageza, niwe ukuraho intambara z'uburyo butandukanye. Na Farawo byagezeho kwiringira izindi Mana biranga, ahubwo akurikira uyu mugabo witwa Yesu. Haleluya. Imana ishimwe yuko hejuru y'imbaraga z'abana b'abantu cyangwa hejuru y'abakomeye hari imbaraga z'Imana. Imana yacu nishimwe kandi habwe icyubahiro. Uyu murongo wa 5 niho watubwiye ngo Mose abwira Farawo ati unyirarireho utya ningusabira Uwiteka, wowe n'abagaragu bawe n'abantu bawe, mubwire gihe mwa kino gihe gishaka ko ibikeri bimarirwa kuri wowe no mu mazu yawe, bigasigara mu ruzi rwonyine. Haleluya. Ngo namusabire ibyo bikeri bive mu nzu ye, ahubwo bisubire mu ruzi aho byaturutse. Kubera imbaraga z'Imana, Mose ahita asaba ko bigomba kuvayo muri iyo nzu, kugira ngo amwereke ko twakurikiye Imana. Imana itagikangwa n'imisozi, itagikangwa na biracitse, itagikangwa nuko abantu baturoga, ahubwo yo yita kubyo tuyisaba. Mose yahise abisaba, bya bikeri biragenda birasohoka, biva mu bantu bo kwa Farawo, biragenda, bimaze kugenda bisubira mu ruzi aho byaturutse. Ni ijambo ry'Imana, niryo nari mfite kubasangiza, ngira ngo mbwire buri muntu wese waba ufite ibibazo, nta handi ubuhungiro buri, nta handi ubutabazi buri uretse kuri Yesu ushobora byose, nta handi kurengerwa kwaba kuri uretse kuri Data wa twese waremye ijuru n'isi.
amen. mbega ijambo riryoshye. Njye ndafashijwe. Urafashijwe. Kwizera Imana ni byiza. Kwizera Imana ni byiza rwose. Ibaze nawe wizera Imana, ibisimba byateye igihugu wasenga bigahita bisohokamo bigasubira iyo byari. Nibaza reba nko mu Rwanda tugira ibishanga bitari bike kandi bitari na byinshi. Wenda tuzi ko ibikeri tubisanga mu gishanga, ariko mu gishanga ibikeri biba birimo ibya bikeri bitakuzura n'akagari. Imbaraga z'Imana ukuntu ziba ziri hejuru zirenze izindi mbaraga, niba yarafashe ibikeri byo muri Turukiya igasana n'ibindi igakusanya ibyo muri Afurika byose, mwese mugende kwa Farawo. arumva ukuntu Imana iri hejuru. Imana yacu irashoboye, nta kintu na kimwe cyayinaniye, n'ibitadushobokera imbere yayo birashoboka cyane rwose. Okay, turi gusoza wenda hari umunyamuryango cyangwa se umuntu udukurikiye hano kuri Ndi Umukristo TV ashaka kuvuga turamumama pe harimo umwuka w'Imana n'ikirenze ibyo ngibyo nshobora kumukenera. Se yakubona gute? Yambona kuri telefone nimero 078 75 89 177 078 75 89 177. Iyo niyo nimero yansanga. Kwitanze udashaka. Ntabwo ukunda abantu baguhamagara cyangwa? Nta kibazo kumpamagara. Abampamagara nibo benshi turi no gukora umurimo w'Imana. Arya ubu nibagiwe kubaza mu busanzwe usengera muri Hetorero? Ndi umwadeperi. Ntago wangiritse se? Oya. Ntago nge nangiritse, ndacyakomeje mu rugendo rwanjye. Ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Kugeza kugupfa. Warabihamirije umanika n'iki? Cyane rwose narabyemeye. Okay, wenda hari ikintu tutari twabwiye abakunzi bacu baze kutubabarira. Hano twicaye ku musozi wa Nengo. Nengo ni umusozi ufite amateka menshi cyane. Ubu ngubu ntago twahaje nk'abaje gusenga. Mbere wari umusozi basengeraho. Ahantu ngo havugiwe Imana pe. Ahantu havugiwe Imana, havuye abantu bakomeye kubera gusenga. Hari n'abantu batari bazi kwambara ikoto ngo ubu ngubu basigaye bayasimburana ari benshi, agakweto bagasiga agasiraje kameze neza. Ariko reka mbwire n'abadukurikiye ko ahantu hasigaye hari ubukerarugendo buryoshye. N'umuntu uwo ari we wese wakifuza kuhatemberera ni karibu, ariko bisaba ikiguzi. Utazaza witwaje wifashe mu mufuka gusa ngo iki. Ariko aha hantu ni heza cyane, uba witegeye umujyi wa Rubavu, ureba muri Kongo, ureba imisozi yo muri Rutsiro n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Aha hantu nawe wigeze uhagera? Narahageze nje gusenga. Ngo ni ryari? Ni kera, hashize nk'amezi nk'atanu. So kumva atari kera, insengero zitarafungwa. Umbabarire kukwinjirira mu buzima. Ahantu wahakuye iki? Nahakuye mbere ya byose, nahakuye imbaraga z'Imana. Nahaje mfite ikibazo, ndwaje umwana yararembye cyane burya byo kuremba. Nzanje kwinginga Imana, ndi kuyibwira ngo data, koko niba ari we nakurikiye, akaba ari wowe nsenga umunsi n'isaha, nyemerera uyu mwana wanjye ko naje mw'uyu musozi wa Ntengo ugira icyo ukora. Uko niko kuri. Muri iyo minsi namaze mu rugo, Imana yaranyumvise, nahagarutse ahubwo nzanye umwana muzima. Je gushima Imana. Kandi pe yari yanciye mu myanya y'intoki. Ariko gusenga
bikingura ijuru riranyumvira rwose rirabikora. Umwana yari arembye mbona ko bitagishoboka ko yakongera guhagarara, ariko n'ubu ndi gushima Imana ko twazanye ari muzima. Nagarutse kuri uyu musozi, umwana wanjye turi kumwe ari muzima, ahagarara bikemera. Bose iyo si Imana? Noneho ngeraho nkibaza nkumva Imana itaradusanze mu rugo, kuko ngewe ntakubeshya uyu musozi nawe uzamutse, wenda abadukurikiye baze kubyumva, ntago ndi muto nk'uko mubitekereza, nk'uko mwumva ijwi ryanjye, ndi munini cyane, nazamutse nenda kwikubita hepfo. Ni umusozi muremure cyane, ngira ngo kuzamuka uva hasi ugera hejuru ni hafi isaha n'igice. Urumva ko umusozi ni muremure cyane. Ahubwo ngiye ngira ikibazo nshaka kukubaza. Watubwiye ko uri umuhanuzi kandi ni ibintu bikurimo, ni Imana yagusize kugira ngo ube ukora muri iki gihe Imana igutije. Aha hantu niho wakuriye impano y'ubuhanuzi? Oya. Niba atariho wakuriye impano y'ubuhanuzi, ni igihe mwahasengeraga, icyo gihe kera, igihe mwahasengeraga, ese hari ikintu waba warahanuye koko? Hari icyo nahanuye, kubera ko impamvu nkubwira ngo hari icyo nahanuye, hari umumama twahazanye afite ikibazo, mbese reka no kubica ku ruhande, yari afite ubukene. Muhanurira yuko hari ibintu Imana ije gukora. Ubu ari mu bucuruzi, yicaye muri botike ari gucuruza, kubera Imana rero yasohoje isezerano ryayo. Nawe rero wazamutse uyu musozi, nubwo ubona ko wakunaniye kuzamuka ari muremure, ariko gutya tuvugana uzashyika mu rugo uri kumbwira ngo hari igitangaza Imana yakoze. Kandi ntugire ngo ni bya bindi by'abahanuzi b'iki gihe, gutya tuvugana hari icyo Imana igiye kugukorera. Kandi witegure kucyakira, kuko ni icy'umugisha. Haleluya. Imana yo mu ijuru igiye gukora ikintu kidasanzwe. Mbese hari igihe utegura guha inshuti yawe ukayikorera siripurize, uko niko Imana igiye kugukorera siripurize mu izina rya Yesu. Ndayakiriye. Wowe ushobora kuba utari kubiha agaciro, ariko wowe ubwawe uzampamagara umbwira ngo ndi kugushaka, siripurize Imana yayinkoreye. Jidi ngereka nze nkubwiza ukuri, sibyo? Ngewe ntakubeshye, ibyo bintu nari mbyiteze. Ibyo bintu nari mbyiteze. Hari ukuntu uvuga ati uyu musozi nzamutse, iki cyokere mvanye aha hantu, wa Mana we, have hari ikintu. Noneho hari n'amashimwe wowe ugiye gushima bitewe n'uyu musozi wazamutse wa Ntengo. Kandi birenze kuri ibyo, iyo siripurize izabikubiyemo ibintu byinshi. Buriya reka tuvuge ku iri jambo, hari igihe utegura guha umukunzi wawe kado, ariko ya kado ikabikubiyemo ibintu byinshi. Wamuhaye kado ifunze, iyo umuhereje ntago ubuze icyo umuhaye, ariko iyo ugeze mu nzu ukayifungura uhita ubona yuko koko wa mukunzi yaguhaye ikintu gifatika. Ngo ya kado yanjye nayibonye. Ndayakiriye mu izina rya Yesu. Tuzagaruka aho uri kuntumira. Mama, ngiye ibyo bintu nari mbyiteze, kuko uyu musozi amakuru nayo ngufiteho, nta muntu ugeraho ngo ataha amaramasa. Ntago wataha amaramasa rwose. Niyo mpamvu uri kubona bitantunguye. Ntabwo bintunguye, naje mfite amakuru. Ahubwo ngiye nshimye Imana ko ibyo bavuga ari ukuri, atari ikinyoma. Munyamuryango wa Ndi Umukristo TV dukurikiye, nkubwiza ukuri, aha hantu ntuzaze uje gusenga, ntago byemewe. Ahantu ntago byemewe, nongere mbisubiremo.
ahantu twaje kuhaganirira ntabwo twaje kuhasengera, ariko nanone nubwo twaje kuhaganirira Imana ihakoreye igitangaza. Yego Judith, wenda turi gusoza, n'icyo wabwira abantu abadukurikiye, abanyarwanda, kuko dukurikirwa n'abandi bari hanze y'igihugu, muri Mozambique, Nigeria, Burundi, muri Tanzania, Kenya na Congo, aho bose baba badukurikiye. Ese ni icyo kintu wababwira, ni irihe jambo ry'ihumure? yewe muri iyi minsi ijambo rindimo kubwira abantu badukurikiye ni iryo kubabwira ngo nibizere Imana. Waba urwaye wizere Imana kandi ukunde gusenga. Buri iyo wakunze gusenga hari ibintu byinshi usaba Imana ikabigukorera. Ngewe ndifuriza abadukurikiye, waba urwaye tugiye kugusengera, waba ubabaye tugiye gusenga Imana igira icyo ikora. Gusa nifuzaga kubabwira ngo Imana hamwe no gusenga Imana no kuyizera, Imana ikiza abarwayi. Ndetse numva nasengera n'abantu bari mu bitaro kubera ko ndumva nuzuwemo no kubasengera. Abababaye Imana bakize. Iyo ndaha hantu mba numva buri bintu byose binyuzuye, ariko nuzuwemo no kubwira Imana ngo nitabare abantu bayo kuko bararushye, nitabare nirengere. Bese nibyo mba numva nabwira abantu b'Imana, kandi bagume basenge. Ahari Imana yatugirira ibambe ikagira icyo ikora. Amen. Reka dusenge tunasoza, kandi reka ngushimire kuba witabiriye ubutumire. Bikora bake, ni umusozi muremure utakuruhije, kandi ikindi nabwira abantu, reka ngutake muri make, ni ibintu wakoranye umutima ukunze. Nta kiguzi natanze, ni ibintu wakoranye umutima ukunze, ni ibintu wakoze ubishaka. Ikirenze ibyo ngibyo, wumvaga n'ubundi ufite amatsiko yo kugera aha hantu, ahantu Imana yagukoreye igitangaza kitoroshye. Ko buriya umwana ararushya, njya mbibona, wenda sindabyara ariko njya mbibona mu bandi bantu. Kuba rero Imana yaragukoreye igitangaza cyo gukiza umwana wawe ni ikintu gikomeye. Yego, reka dufate umwanya wo gusenga tunasoza. Kadusenge mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Gishima ushaka kuri twebwe abari byo biba. Aya masaha nuzuwemo no gusengera abarwayi. Hari abarwayi bari mu bitaro, hari abarwayi bari muri za hopitale, hari abarwayi Mwami Data wa twese barwariye ku mariri y'iwabo, hari ibimuga byaremaye. Abo bose ndabasengeye mu izina rya Yesu. Dufite imbaraga z'Imana, za mbaraga z'Imana zijya zitamurura zikamiriza Satani, bari barwaye bagakira. Za mbaraga z'Imana zijya zitamurura zigakiza abarwayi, zikazura n'abapfuye n'abageze ubwo bavuye mu mubiri. Izo mbaraga z'Imana zibageraho zigakora ikidasanzwe. Haleluya. Mu izina rya Yesu dusengeye abarwayi, abababaye bakize. Mu izina rya Yesu tuzamuye isengesho. Mu izina rya Yesu turabasengeye. Hari abafite ibibazo, hari abafite intambara, turagira ngo bakize mu izina rya Yesu. Hari abimuga, Mwami abo bose ufite ububasha bwo gutegeka, abo bose bagakira mu izina ryawe Yesu. Kandi ndabasengeye Mwami Yesu Kristo, wera wa Isiraheli, turabasengeye tubingingiye Imana itabara. Imana ijya yumva gusenga. Imana twabonye kuri uyu musozi uko nabonye imbaraga zawe unkiriza umwana, abariko n'aba bantu bari mu bitaro bakiza. Ubakize mu izina rya Yesu, ubakize mu izina rya Yesu. Hari abarwaye za karande zo mu miryango, hari abarwaye ibitero by'abadayimoni, abo bose turabasengeye. Gera mu bitaro bikuru, gera muri za CHK, Uwiteka Imana kora ikidasanzwe.
Uwiteka Nyiringabo, kandi ukure abantu bagiye gupfa mu rupfu mu izina rya Yesu, kugira ngo izina ryawe ryamamare. Urakoze mukunzi mwiza, kutazadusiga, kutazatureka. Ni Imana tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu. Amen. Amen, amen.